murakoze cyane rero twakiriye abakunzi b'igihumyo hano muri Kigali aho nagiye nzenguruka hose mu ntara cyangwa se no mu mujyi wa Kigali mpakiriye umumotari twagira ngo utwibwire. Murakoze cyane amazina yanjye nitwa Imaniradukunda Janvier nanjye nkaba nkora umwuga wo gutwara abantu n'ibintu byabo kuri moto mu mujyi wa Kigali. Murakoze. Turi kuvuga ku gihumyo, turi kugenda dusura abantu uko bisanzwe, mbega mu buzima busanzwe igihumyo waba ukizi? Igihumyo ndakizi cyane ko ndi mu bantu bagikoresha cyane. Uragikoresha? Ndagikoresha. Hari akantu abantu bajya kunda kuvuga ngo motari bagira indango zirandango zaraturutse hehe ahandi biva mu gihumyo. Ni mu gihumyo kuvuga ngo rero ibanga ry'igihumyo kubatakizi mu mvugo z'iyi minsi bro ni ikintu ushyira ku biryo, waba ukeneye kuryamo brushette, waba ukeneye kukiryamo isosi, waba ukeneye kukirya cyonyine, mbese ni ikintu ukoraho ubwawe uko ugishatse ukakirya ubyuma uko ubishatse, ubuzima bukagenda neza. Nanjye mu buzima busanzwe bundi twamenyereye kwirira wenda nka mu gitondo nka restaurant nshobora kujyamo sinsangemo igihumyo, ntabwo byavamo. Ngo niba bakubwira ngo motari barya cyane ngo ziranda zivahe, ni mu gihumyo mani. Ni mu gihumyo. Ngo rero igihumyo kibera fresh sana, nuko ari ikintu ukoresha mu buryo byawe mu ndyo yaro yose kandi bikagenda neza. None reka tukubaze, mu rugo mu baturanyi nabo ujya ubakangurira kurya igihumyo se? Ibyo ni itegeko ntabwo abana bimbwira bikora kubera yuko igihumyo nabo ubwo barabyibonera. Urugero nk'iwanjye mu rugo nagiye nk'iki kigo ahantu bacuruza ibintu by'igihumyo banabyigisha n'ukuntu bikorwa hano ugeze ku gasoko ka Ruhango ku Gisozi. Yes. Ubwo rero muri development network nagezemo banyereka ukuntu igihumyo gikorwamo, uburyo umuntu yagihingamo, uburyo umuntu yakibonamo. Mitaniyantu nageze mu rugo mfata ibase, mfata indobo, bitafata imifuka, ndundamo itaka, maze kurundamo itaka mu buryo kugira ngo ko nta butaka nari mfite buhagije, ariko nabasha gukora ubutaka bwanjye bwite nyine mu ibase no mu mufuka ndetse no mu ndobo. Hanyuma ndangije mpinga igihumyo nkurikije uko nabyigiye muri development network Gisozi. Urakoze cyane. Tukagira ngo rero nk'uko mubibona shuti bakunzi ba Kotete Hub, turi kugenda tuganira n'abakunzi bo kurya igihumyo. Abakunzi b'ibihumyo rero nagira ngo ushishikarize abamotari batari bazi n'uburyo igihumyo n'imbaraga zacyo. Murakoze cyane. Nabivuze byinshi cyane. Abamotari bo ni ibintu bagomba kwicara banabizi neza. Umumotari utari igihumyo niyo umugenzi avuge ngo hagarara aho ngaho aradindibirana mu maguru kuko nta mbaraga ziba zirimo. Urumva umumotari utari ntiyariye nyine, ariko yakwisemo igihumyo kaba kabaye. Urumva umugenzi ibiro byose yafite bwo guhagarara urahagarara, afandi yakubwiye ngo agize gutya ku ruhande abari ku ruhande ntabyo kwirukuza ari ibyo kuvuga ngo nta bibazo, ni imitsi wapi kubera aba yariye igihumyo.